FARDC Wazalendo n'ingabo z'u Burundi bakameje ku mirongo y'imbere ku rugamba nago baha agahenge inyeshamba za AFCM 23 na twirwaneho bambariye kurwanya ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi byahinduye isura cyane kuri uyu wa kane tariki ya 14 z'uku kwezi kwa gatanu kwa 2026 kuko ibitero bye ku butaka n'ibyo mu kirere byagabiwe icyarimwe ku nyeshamba za MLDP twirwaneho na AFCM 23 guhera saa 12 za mu gitondo kuri uyu wa kane. Urufaya rw'ibisasu n'amasasu byatangiye kumvikana mu bice bigenzurwa n'inyeshamba za MLDP twirwaneho AFCM 23 birimo Karingi, Gakenke, Bidegu, Rugezi n'ahandi muri Minembwe. FARDC bivugwa ko yakoresheje indege z'intambara zirimo drone za CH-4, drone zitwa KT-6 ndetse na Sukhoi 25 ku kurasa ku birindiro by'inyeshamba za M23 na twirwane. Usibye ibyo bitero byo mu kirere no ku butaka, abarwanyi ba Wazalendo na FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi batatse bikomeye inyeshamba za M23 bakozanyaho bikomeye. Lawrence Kanyuka uvugira M23 mu bya politike yavuze ko usibye ibyo bitero byibasiye intara ya Kivu Amajyepfo, indege z'intambara z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zazengurutse ikirere cya Teritwari ya Masisi, Rucuro ndetse na Karehe bikomeza gutera ubwoba izi nyeshamba zikomeje kuyabangira ingata zisubira inyuma ku mirongo y'imbere ku rugamba. Hagati aho Bertaya Bisimiha umwe mu bayobozi bakomeye muri AFCM 23 yatangaje ko biteguye gushira ubwoba kongera gukomeza rugamba kuko igisirikare cya Kongo kibamereye nabi. Bertaya Bisimiha yavuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gutera agati mu ryinyo, nyamara ibitero Leta ya Kinshasa ibagabaho bikomeje kubajyana harindimuka. Byinshi kuri ibi bitero ndetse n'amagambo yatangajwe na Bertaya Bisimiha tugiye kubigarukaho. Nanone kandi ku rundi ruhande Perezida Paul Kagame yavuze ko ibihano biryana ariko bitazahoraho kuko ibihe bihora bisimburana. Yakoresheje imvugo ikomeye cyane aho yagize ati nimutererwe ubwoba n'abanyabubasha bibwira ko bayoboye isi n'ijuru. Aha Perezida Paul Kagame yarabajijwe nimba ibijyanye n'ibihano u Rwanda rwafatiwe kubera intambara yo mu burasirazuba bwa Kongo hari aho byaba bihuriye n'inyungu y'abashaka amabuye y'agaciro muri Kongo. Byinshi kuri iyi ngingo turabigarukaho. Nanone kandi ku rundi ruhande turagaruka ku muhango wo guherekeza bwa nyuma Karasira Aimable aho murumuna we yavuze amagambo akomeye agira ati umukandara wo muri karate umbereye kubera iki? Kubera ibyago twagize ibyego ariko tujye twivugira hanyuma neza. Twagize ibyago twicirwa n'umuryango wacu wose urapfa, ariko Karasira Aimable we yarambwiraga ati nabuze umuryango wanjye kuva ku babyeyi bose na mama na papa, ariko akambwira ati wiciwe n'inkotanyi. Aho muri mu bice bitandukanye by'isi turabasuhuje tubaha n'ikaze muri iki kiganiro, tubibutsa kandi gukora subscribe hepfo gato y'iyo video murimo kureba, ubundi tuze tubana mu biganiro bitandukanye tuzajya tubagezaho buri munsi ku munsi. Ibitero byo ku butaka n'ibitero byo mu kirere bikomeje gushegesha bikomeye inyeshamba za AFCM 23 MLDP twirwaneho n'abandi babafasha ku mirongo y'imbere ku rugamba mu burasirazuba bwa Kongo. Inkomere ni nyinshi, abari kugwa ku rugamba nabo si bake. Ibintu bikomeje gukomerana cyane. Izi nyeshamba za Sultani Makenga ngo zambariye kurwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi. Izi nyeshamba zikomeje gusubira inyuma ziva mu bice bitandukanye zari zarigaruriye kubera igitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Zagaragaje ko ziteguye gukora igikorwa cy'ubwiyahuzi zigakomeza urugamba nubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatanze gasopo ikomeye cyane. Bertaya Bisimiha ati ntago twiteguye gukomeza korohera Leta ya Perezida Félix Tshisekedi ikomeje kutugabaho ibitero bikomeye. Iri huriro rya AFCM 23 rivuga ko rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryatangaje ko ritazakomeza kubahiriza agahenge ryonyine, mu gihe ku rundi ruhande Leta ya Kongo ikarengaho buri munsi ibagabaho ibitero bikomeye, kandi Leta ya Kongo ikaba ishigikiwe n'abahuza bahisemo kubogamira ku ruhande rwayo. Ubu butumwa bwatanzwe n'umuyobozi wungirije aba AFCM 23 ushinzwe politike, diplomasi n'imiyoborere
ni mu gihe ingabo za leta ya Kongo zikomeje kubasusura mu bitero bikomeye cyane biri kubibasira mu bice bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo no mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru kuri uyu wa kane tariki ya 14 z'uku kwezi kwa gatanu kwa 2026. FARDC Wazalendo n'ingabo z'u Burundi bibasiye bikomeye ibice bigenzurwa n'inyeshyamba za MLDP ndetse na M23 mu bukana bukomeye cyane bw'ibitero bye ku butaka n'ibyo mu kirere. Mu bitero bye mu kirere FARDC yifashishije indege z'intambara zirimo drone ze mu bwoko bwa KT-6, indege z'intambara za Sukhoi 25 ndetse na drone za CH-4. ni mu gihe ingabo zarwaniraga ku butaka zakoresheje imbunda ziremereye ndetse n'imbundano bahanganye bikomeye. Ibi bitero byibasiye ibice birimo Karingi, Rukenye, Bidegu, Rugezi na Minembwe guhera mu masaha y'isa 12 za mu gitondo. FARDC ku ruhande rwayo ivuga ko ibi bitero iri kubigaba ku nyeshyamba za AFCM 23 na twirwaneho mu rwego rwo kurengera ubusugire bw'igihugu cyabo. Ikirenze kuri ibyo bikaba ari n'uburenganzira bwabo. Usibye ibyo bitero bye ku butaka no mu kirere byibasiye inyeshyamba za MLDP twirwaneho zifatanyije n'inyeshyamba za M23 mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Umuvugizi wa AFCM 23 mu bya politike Lawrence Kanyuka yatangaje ko mu gitondo cyo kuri uyu wa 14 Gicurasi nabwo drone z'intambara z'igisirikare cya Kongo ze mu bwoko za CH-4 zagaragaye zizenguruka ikirere cyo muri teritwari ya Masisi, Rucuro ndetse na Kare, ku buryo bigaragaza ko izi ndege ziri kwitegura kugaba ibindi bitero muri izi teritwari. Bertrand Bisimwa yagaragaje ko ibitero by'igisirikare cya Kongo bimaze iminsi ibiri bitesha agaciro ibyemezo AFCM 23 yagiye ifata mu minsi ya vuba bigamije kugira ngo ibiganiro by'amahoro bikomeze, ariko abahuza barimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ntacyo bakora kuri ubu bushotoranyi burimo gukorwa n'igisirikare cya Kongo. Bertrand Bisimwa ati nibyumvikana ko abahuza n'abatanga ubufasha mu biganiro bakomeje gutera agati mu ryinyo bakicecekera. Ni mu gihe Kinshasa ikomeje ubushotoranyi kuri twe. AFCM 23 ntiyashobora kubahiriza amasezerano yonyine mu gihe urundi ruhande rutayubahiriza. Bertrand Bisimwa yanatangaje ko kuba Leta ya FARDC igomeje kubagabaho ibitero biri kwica bamwe mu barwanyi ba M23 abandi bikabakomeretsa ngo biterwa na politike abahuza bafashe bo kubagamira kuri Leta ya Kongo. Asobanura ko AFCM 23 izakora ibyigomba gukora mu gihe ubushotoranyi bwakomeza. Tariki ya 7 z'uku kwezi kwa gatanu kwa 2026 umuyobozi mukuru wa AFCM 23 Colonel Nanga yandikiye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika amugaragariza ko iri huriro ritishimiye na gato uburyo iki gihugu cy'igihangage mu isi kiri kubogamira byeruye kuri Leta ya Kongo kandi kikavuga ko gishaka amahoro mu karere. Colonel Nanga yagaragaje ko amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro Amerika yagiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu Kuboza kwa 2025 ari kimwe mu byo Leta ya Kinshasa yifashisha kugira ngo ikingire ikibaba mu gihe ikomeje kugaba ibitero bikomeye kuri izi nyeshyamba za M23 bashinjwa gufashwa n'u Rwanda. Ngibyo bya AFCM 23 nabo bafasha ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibitero bya drone bya Sukhoi n'ibyo ku butaka bibamereye nabi cyane nubwo bakomeje gusubira inyuma bava mu bice bitandukanye bari barigaruriye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Reka dutegereze ikiminsi hatse. Kandi nanone ku rundi ruhande Paul Kagame asa n'ubwira Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje gufatira ibihano ingabo z'u Rwanda. Yagize ati nimuterwe ubwoba n'abanyabubasha bibwira ko bayoboye isi n'ijuru. Perezida Paul Kagame yabivuze mu kiganiro cyatangije Africa CEO Forum, inama ikomeye y'ubucuruzi n'ishoramari imaze iminsi 2 i Kigali. Aha Perezida Paul Kagame yarabajijwe nimba ibijyanye n'ibihano u Rwanda rwafatiwe kubera ibibazo by'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo hari aho bihuriye n'inyungu z'abashaka amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Niho Perezida Paul Kagame yagaragarije ko amahanga abogamira kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kubera ibiguzi by'amabuye y'agaciro baba bategereje jeyo
nk'uko u Rwanda barufatira ibihano kuko rudafite ubwo butunzi bwo gutanga. Perezida Paul Kagame icyakora yabagaragarije ko ibi byose biza bikagenda ku buryo n'ababikora batakumva ko bazahoraho babyinagaza abo bashatse. Perezida Paul Kagame yagize ati mu by'ukuri imbaraga za Afurika zimeze nk'aho zidufungiranye. Usanga rero imbaraga zidufungiranye ari iz'abantu bafite imbaraga bagakubita uwo bashaka gukubita. Ese ni nk'uko ubivuze muri icyo kibazo cya Kongo n'ibindi. Perezida Paul Kagame yunzemo ati mbere na mbere se ibyo bihano biba bifite ishingiro? Ibyo bihano bitangwa kubera ufite amafaranga gusumbya undi, usanga ufite byinshi ari we babugamiraho. Kagame bahise bamubaza ati ese koko imihanda y'abajya muri Kongo iganisha ku mabuye y'agaciro? Perezida Paul Kagame mu gusubiza yagize ati nibyo rwose birigaragaza, biba bimurika ku manywa y'ihangu. Umuntu baramubwira ati genda ufate hariya uhakoresha icyo ushaka. Nguko uko Afurika ibayeho. Perezida Paul Kagame yunzemo ati ibi bintu mubona abantu bigishanya uburenganzira bwa muntu n'ibindi baravuga babifashemo, ariko ukundi kuboko bagatwara iby'abanyafurika batunze. Ati niyo mpamvu abayobozi ba Afurika n'abacuruzi dukwiye rwose kugerageza kwiha agaciro, nitube abantu baza bashaka gusahura iby'abacu bajyana. Tugomba kumenya uko bigomba kugabanwa. Perezida Paul Kagame yabajije nimba atazagira aho akananirwa maze urugamba rwo kurwanira ku iterambere rya Afurika akaruvamo. Perezida Paul Kagame yasubije ati reka sinzamanuka amaboko, sinabikoze mu gihe gikomeye cy'intambara zikomeye, ubu siho nabikora. Perezida Paul Kagame yunzemo ati kuko ibihano birababazwa, ariko nanone twababara gusumbyaho turamutse tudakoze ibyo tugomba gukora. Ni imibare kandi kuvuga oya biroroshye, kuko kuvuga oya ku kintu kibi nibyo bibabaza gusumbyaho. Perezida Paul Kagame yakomeje agira ati erega ibi bintu byose biraza bigahita ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Aba bantu bamenyereye kutujagaraza, ntago bazabaho igihe kinini ngo babone inyungu zo kugira abantu ibikoresho byabo. Bariya bamenyereye gukorana natwe Abanyafurika. Twebwe Abanyafurika hari icyo twakora cyo gushyira umugabane aho ukwiye kuba. Aha niho yagize ati nimurwiterwe ubwoba nawe ubibwira ko bahatse isi n'ijuru n'ibindi byose. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafatiye ibihano igisirikare cy'u Rwanda RDF n'abayobozi bacyo bane bashinjwa guterwa inkunga n'inyeshyamba gutera inkunga inyeshyamba za M23 mu ntambara ibera mu burasirazuba bwa Kongo. U Rwanda rwiyemeje ku mugaragaro ko bafitanye imibanire mu bya gisirikare n'inyeshyamba za M23. Byaje kwemezwa n'inyeshyamba za M23. Ngaho ibyo nibyo byahise bizamura igitutu gikomeye cyane ku Rwanda no kuri uyu mutwe witwaje intwaro uhora wigamba kuko ushaka guhindura ubutegetsi bwa Gisekedi. Kubera igitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, izi nyeshyamba za M23 zikomeje gusubira inyuma ziva mu bice bitandukanye zari zarigaruriye mu bihe byatambutse. Nanone ku rundi ruhande kuri uyu wa kane tariki ya 14 Gicurasi 2026 nibwo habaye umuhango wo gusezera bwa nyuma Karasira Aimable wapfuye afite imyaka 48, akaba asize murumuna we Inericus. Uyu murumuna we yahawe indangururamajwi agira icyo avuga ku bijyanye na mukuru we. Uyu murumuna we agara ko afite ihungabana rikomeye. Yabanje kuvuga bike kuri mukuru we Aimable Karasira n'ibyo babayemo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, maze agira ati twiciwe n'inkotanyi kandi tuzageraho. Uwari uri mu ruhande yahise amwaka mikoro amubuza gukomeza kuvuga nabi asebya. Byavuzwe ko uyu murumuna we yari afite ihungabana, akaba ari ryo ryatumaga avuga ati tiratameze neza. Amagambo yavuzwe na murumuna wa Karasira Aimable, namwe muri Karasira we Aimable we ubwe yagiye agarukaho mu gihe cyatangutse ku mbuga nkoranyambaga mbere y'uko atabwa muri yombi mbere ya 2023.
Human Rights Watch, umuryango urengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bwasabye ko leta y'u Rwanda yakora iperereza ryimbitse kandi ririmo uburyo ku rupfu rwa Karasira Aimable. Mu 1994 mu Rwanda habaye jenoside yakorewe Abatutsi, aho hishwe n'Abahutu batari bashyigikiye ubwo bwicanyi. Ubutegetsi bw'u Rwanda bwagiye bwemeza ko ari abasirikare b'inkotanyi icyo gihe bakoze ubwicanyi bwo kwihorera kandi bakaba barabiharaniwe. Bamwe mu bakorewe ubwo bwicanyi bakunda kuvuga ko bacecekeshwa kandi badahabwa umwanya wo kuvuga ku babo bishwe. Ngaye nguko rero Karasira Aimable, tumwifurize iruhuko ridashira. Nuko twanzuye ikiganiro twabateguriye, kandi tubibutsa gukora subscribe ndetse na comment kugira tuze tubana 5 kuri 5 babwira ati asante sana, turabakunda cyane.